Amazina yanjye nitwa Uwukunda Jean de Dieu. Navutse 1994. 2018 nararwaye nza kugwa muri koma ariko navuye muri koma nareba. Nafashwe n'umutwe ndanaruka cyane. Muri uko kuruka nibwo nakuye muri koma. Namazemo muri koma iminsi itatu. Papa wanjye yapfuye nkiri mutoya nigaga mu wa mbere primeri, umva ntabwo byari byoroshye no kumva barumuna wanjye bari hasi yanjye kwiga byari ikibazo. Rero nahise mpitamo ndavuga aho gukomeza kwiga nari bubone n'ubushobozi bwo kwiga n'ibyo bikoresho neka niyigire imyuga. Abo rero nibwo natangiriye kumva ko na ati nshobora kuba nayikora. Ariko nakundaga gushushanya mu ikayi. Mu ikayi gusa sinkoresha ibintu by'amarangi, ngakoresha kereyo gusa na biki. Ngiye gusaba stage mu Kagera banyemerera ko nzaza nyine ngakora. Rero muri uko kwitegura kujya mu Kagera nibwo nahisemura n'iki kibazo mu kwezi kwa gatatu 2018. Nta kindi natekerezaga. Avuga kweri Imana yanjye ntabwo nzongera gushushanya koko. Bamfashije basi byibura nkarebamo gake. Ako gake ningabona Mana ndakwizeza ko nzagakoresha nyine uko uzakamba. Naje kugira igihe noneho nka wajya ucana itara nkabibona. Avuga Mana urakoze uwo munsi bwo rwose. Nari maze igihe navuga hafi umwaka wose navuga ari ukuma ibiryo gusa. Urumva icyo gihe cyose ingaruka rurayumva. Na kuba utavuga witekereza kuba ntabwo nzongera gushushanya na kandi narabikoraga ni ikintu nyine kiba gikomeye. Ntabwo ifoto nyibona yose ariko ndakubwiye ko ngenda ndeba ibice. Iyo foto rero bashobora kuyima muri fone nkayisohora nkayiprintinga ubundi nkajya nyigenderaho. Ntabwo iyo foto nyine kwa nzayimenye ko uwo muntu namushushanyije n'uko mba nayikoze nayirangije. Ko ngenda nkora ibice. Ikindi ntabwo amarangi yose nyabona nyine. Mbasha kubonaho umukara n'umweru. Nabwo ubwo si neza nyine ariko mba mbona ko umwe ari umukara undi ari umweru. Umutuku nkubonamo umukara, umuhondo nkubonamo umweru. Ariko mfashe wa muhondo nkawukompara n'umweru nanone. Umuhondo n'umweru hita mbibona ko ari umweru upika cyane n'umuhondo wajemo kakana ariko ntabwo aba ari umuhondo. Rero no kubyimagine byinshi no kuba narabikozeho ubundi Imana ikamfasha nta kindi. Mba nifuza kugera kure kuko nigera aha ngaha nari nzi ko ari njye umuntu nyine utabona nyine. Ako nasanze hari abandi bantu bituma nyine nshyiramo imbaraga noneho kugira ngo nanjye nshobore. Ikintu cya mbere mba numva nahura n'uyu mupapa ndamukunda. Hari n'ibintu anyinspiraho kuba nakora kuko mba mbona agira urukundo. Ubutumwa nabaha ni uko iyo ugihumeka byose birashoboka. Iyo uri muzima utarapfa byanga bikunda hari ikintu Imana iba igushakaho. So rero ndi kumva ntibakihebe kandi bumve ko bashoboye. Ariko nanone ba bandi bareba bo kumva ko nyine badashoboye bo kumubona ngo uriya ngo agendera ku mbago uriya ntagabona. Ahubwo nabo babafashe nyine bumve ko babakangure kumva ko nabo bashoboye. Wo gukunda bikabije iyo mpaye urukundo njye mpita mwizirikaho.